Haleluya, haleluya, Yesu ashimwe cyane, izina ry'Imana yacu nirihimbazwe. Ndagusuhuje nkwifuriza amahoro y'Imana, ndakwifuriza umugisha w'Imana aho uherereye hose, nkubwira ngo ukuboko kwiza kw'Imana nigukomeze kuboneka kuri wowe n'abawe bose. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. None turi kuwa mbere, itariki ni ya 8, ukwezi ni ukwa gatandatu, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane y'uyu munsi turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ibice byaho ni 36. Haranditse ngo uku ni kumwami Uwiteka avuga ngo kuko bakubwira bati uri igihugu kimara abantu, ugatuma ubwoko bwawe buba impfusha, nicyo gituma utazongera kumara abantu kundi cyangwa gutuma ubwoko bwawe buba impfusha, niko umwami Uwiteka avuga. Sinshaka kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka, habe no gukozwa isoni nabo, n'ubwoko bwawe ntuzongera kubusitaza ukundi, niko umwami Uwiteka avuga. Haleluya. Uwiteka aravuze uyu munsi, kandi imvugo yibaye ihame. Aravuze ngo uku ni kumwami Uwiteka avuga ngo kuko bakubwira bati uri igihugu kimara abantu. Hari amagambo umaze iminsi urimo urabwirwa, hari amagambo umaze iminsi barimo barakuvugaho, hari ibyo abantu bamaze iminsi bakugambiriraho, ariko Uwiteka Nyiringabo Imana aravuze ngo yarabyumvishe. Yumvisha abanyamahanga bagusebya, yumvisha abanyamahanga bagutuka, yumvisha abarozi bakuvuga, yumvishije bakuvuga nabi, ariko soni mashando wiribirifa uyu munsi wa none Uwiteka Nyiringabo yumvishije umubabaro wawe. Ndavugana nawe mama, ndavugana nawe papa, ndavugana nawe wa musore w'unkurikiye, ndavugana nawe wa mukobwa we. Uwiteka yumvishije umubabaro wawe, agahinda kawe Uwiteka yakumvisize, kurira kwawe, gutaka kwawe Uwiteka yabyumvishije. Baravuga ngo uri igihugu, ngo uri igihugu kimara abantu. Hari amazina bakwise, baravuga ngo utera umwaku, uvuka mu muryango w'abantu batera umwaku, nta cyiza cyaturuka kuri wowe, baguhimba amazina. Kubera ko nawe uri mu gihe kibi urabyemera, bakuvuga uko bashaka urabyemera, bagukoresha ibyo bashaka urabyemera, barakubwira ngo ryama tugukandagireho urabyemera. Ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru yibutse isezerano yagiranye nawe, yibutse indahiro yagiranye nawe, yibutse. Imana iributse, Imana iributse mama, Imana iributse umugambi wayo ku buzima bwawe. Imana yibutse umugambi wayo ku buzima bwawe. Imana iributse icyo yavuganye nawe. Imana iributse, yibutse ko ari Imana wasenze. Imwe yakubwiye ngo nzagutabara, imwe yakubwiye ngo nzakugirira neza, iyo ngiyo yakubwiye ngo nzaguhindurira amateka, irabyibutse. Haleluya. Imana iravuze, ni isezerano ry'iki cyumweru Imana igiranye nawe, ni isezerano ry'iki cyumweru. Byakire kandi ubyandike ahantu, byakire kandi uvuge ngo birabaye, byakire kandi umenye ko biremwe nona. Imana iravuze ngo kuko bakubwira ngo uri igihugu kimara abantu, ugatuma ubwoko bwawe buba impfusha. Hari igihe ubaho mu buzima, mu rugo mubayeho nabi, ukabona ibintu ntibigenda, abantu bakaba ari we bashyiraho amakosa, bakavuga ko utazi gukora, bakavuga ko utazi gushakisha, bakavuga ko uri umunebwe, bakavuga ko uri umuswa. Hari igihe uba wize mu ishuri ariko amanota akaza uri uwa nyuma, nyamara ntako utagize wize, ariko hakaza imbaraga zituma ubyibagirwa, ugakora
ariko ntutere imbere, ukazana icyunzwe ukiyuha icyuya ariko bikanga, ukagerageza ariko ibintu ntibikunde, abantu bakagufataho ijambo, ukagerageza uri umukobwa, ukagira inshuti ariko ntihagire n'imwe ivuga ngo reka tukujyane mu rugo, ntihagire n'imwe ivuga ngo reka dukorane ubukwe. Mbega ibyawe bigahora muri zunguruka, ibyawe bigahora muri bwa buzima bwo kwizengurukaho, ibyawe bigahora ari ibintu bidasobanutse. Icyo ngiki Imana yacyumvise, ngo nicyo gituma utazongera kumara abantu ukundi. Haleluya! Zonima shanda wiribirifa, Imana iravuze ngo ntabwo uzongera kumara abantu ukundi. Ayiwe data wa twese aravuze ngo ntabwo uzongera kumara abantu ukundi. Baravuga ngo uri igihugu kimara abantu, ariko data aravuze ngo ntabwo uzongera kumara abantu ukundi, ntabwo uzongera kuba impfusha ukundi. Haleluya! ngo n'ubwoko bwawe ntibuzongera kuba impfusha, ni ku Mwami Uwiteka avuga. Ntabwo ari njye mbivuze, ntabwo bivuzwe n'abantu. Yaba ari abantu babivuze, ahari twari buvuge ngo ntabwo bizaba. Yaba ari abantu babivuze, ahari twari buvuge ngo ntabwo bizasohora. Ariko ibi bivuzwe n'iyera, bivuzwe n'idashobora kubeshya, bivuzwe n'Umwami w'abami. Haleluya! Uwiteka aravuze ngo sinshaka. Umva, ndasubiramo, aravuze ngo sinshaka. Ayiwe, byukura abagirane kuko umucyo wawe uje, niyo porogaramu turimo. Uwiteka aravuze ngo sinshaka kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka, habe no gukozwa isoni nabo. Hayiwa, manuka muri komenti wandikamo ngo isoni zirarangiye, igihe cy'isoni kirarangiye. Mana we, uri Imana y'amahoro. Rabini foshando biribirifa, andikamo ngo igihe cyo gukozwa isoni kirarangiye, igihe cy'umubabaro kirarangiye, igihe cy'agahinda kirarangiye. Igihe Imana izanye ni igihe cyo gukurwaho uburetwa, ni igihe cyo gukurwaho igisuzumuriro. ngo sinshaka kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka, habe no gukozwa isoni nabo, n'ubwoko bwawe ntuzongera kubusitaza ukundi. N'ubwoko bwawe ntuzongera kubusitaza ukundi. Haleluya! kubera iki? Imana irakwibutse. kubera iki? Imana ikugarutseho. kubera iki? Imana ije gukora ibikomeye. kubera iki? Imana ije guhindura amateka. kubera iki? Imana ije kunyuranya ibihe. kubera iki? Imana ije gucecekesha abazimu. kubera iki? Imana yambuye ijambo imbaraga zose z'abazimu n'abadayimoni. Imana izambuye ijambo, abihaye ijambo ku buzima bwawe. Abantu bose bakuvuze nabi, hayiwe, ariko ngo Yobu yigeze agera mu bigeragezo, ngo nawe baramwiha, bamuvuga nabi, baramutoteza, baramusebya, ngo ariko igihe kiragera Imana imugarukaho. igihe kiragera ngo irangije ifata ba Elifazi, ifata ba Birudati na ba Yehu, ngo irangije irabafata ibacamana. Imana itubwirira neza. igihe kirageza ngo Imana ntishaka akamenyero k'abapagani, ntishaka akamenyero k'abanyamahanga, ntishaka akamenyero k'abantu bagufashe w'ijambo. Imana ntishaka akamenyero k'abarozi we. Imana ntishaka ako kamenyero k'izo ndwara zihora zigusimburanaho. ni ko Umwami Uwiteka avuga. Haleluya! Mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, mekotaya lenebotaya ninitopevoniria. ni ko Umwami Uwiteka avuze. Aravuze ngo ntashaka kuzongera kukubona uri mu bibazo, ntashaka kuzongera kukubona uhangayitse, ntashaka kuzongera kukubona unaniwe, ntashaka kuzongera kukubona byagucanze, ntashaka kuzongera kukubona byakuyobeye, ntabwo ashaka kuzongera kukubona mu buzima bupfuye. Imana irakurengeye, Imana irakurwaniriye, Imana ikubereye umurengezi, Imana ikubereye umutabazi, Imana ibaye mu ruhande rwawe, Imana ihagararanye nawe, Imana igendanye nawe, Imana irakwibutse. Imana hari ibyo icecekesheje, hari ibyo yambuye ijambo.
Mana ndagushima kurengeye ubwoko bwawe, ndagushima kutabaye abantu bawe. Ayizo ni mashando wiribirifai, ndagushima Yesu kuhinduye amateka, ndagushima kukinguye imiryango, ndagushima kuzuye ibyapfuye, ndagushima Kristo ko wiyerekanye, ndagushima haleluya. Mana kumaza abantu umubabaro, reka aba bagabo bashime, aba bamama, aba basore, aba bakobwa, abantu bawe Mana bagiye gushima, bagiye kuvugiriza impundu kunesha, bagiye kuvuga ngo uri Imana. Haleluya. Mana nkweretse abari barwaye bakize, hari abantu barwaye indwara, barwaye imitwe, barwaye umugongo, barwaye amaguru, barwaye mu nda. Mana aba bose ndabashyira mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu Kristo. Imbaraga zawe nizibafateho, amaraso yawe nabafateho, ubutware bwawe nibubafateho. Aba bantu bakize Mana, aba bantu babohore Mana, aba bantu barengere Mana, aba bantu bahindurira amateka, bazurira ibyabo byapfuye, hindura amateka y'ubuzima bwabo banyuze. Haleluya. Iyerekane Mana mu buzima bwabo kuko uri Imana igira neza. Urakoze nyaguhora ku ngoma ko witamuriye, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana iguha umugisha aho ugiye gusharinga buno buhanuzi, usharinge bugere ku bantu 5. Wowe ukibyumva sharinga abantu 5, inshuti yawe, umuvandimwe wawe, umubyeyi wawe, musharinge yumve buno buhanuzi. Ukimusharinga Imana iguha umugisha. Ntubyirengagize, ni wumva ubu buhanuzi ntugende utagize umuntu bwoherereza. Ukibumwoherereza Imana iguha umugisha. Wowe niba utari wakora subscribe ntugende utayikoze, kora subscribe kuri channel ya Gihanuzi. Ukiyikoraho uraba wihuje n'amavuta ya Gihanuzi, umugisha w'Imana ukubeho. Kanda like, comment yawe ni ingenzi. Shalom shalom. Byukurabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom shalom.